perezida mushya wa senegali yarahiye kuyobora senegali diomayi faye nyuma yuko atsinze amatora kuri uyu wa kabiri kwa kane bibiri na makumyabiri na kane yarahiye kuyobora senegali akaba yarahiye agaragiwe n'abagore be babiri nk'uko asanzwe abana nabo. perezida paul kagame yageneye impano perezida mushya wa senegali diomayi faye minisitiri w'intebe Edouard ngirente ni we wayimushyikirije nyuma yuko yari amaze kurahira kuri uyu wa kabiri ibi bikaba bibaye nyuma y'uko perezida wa repubulika yifurije imirimo myiza diomayifaye akamusezeranya ko u rwanda na senegare bizakomeza kugirana umubano mwiza bisanzwe ko u rwanda na senegare ari inshuti kandi guhera kera bikaba byitezwe y'uko ubushuti bwabo buzakomeza ku perezida mu cyayi wa senegare basiro diomayifaye yasezeranyije ko yasezeranyije impinduka zimbitse hamwe n'ubusugire bwinshi kurushaho a rimwe mu by'ingenzi ashyira imbere ubwo yarahiraga ku wa kabiri muri uwo muhango hafi y'umurwa mukuru wa senegali dacari perezida faye yanavuze ko ubufatanye bwinshi kurusha nabwo bukenewe hagati y'ibihugu bya afurika mu guhaha n'inkeke ku mutekano nyuma yaho ku wa kabiri perezida faye yagennye inshuti ye yanabaye umujyanama wa politiki osomani sonko nka minisitiri w'intebe nk'uko byatangajwe n'ibiro ntaramakuru afubiri bisubiramo amagambo y'umunyamahanga mukuru w'ibiro bya perezida omari samba ba mu itegeko teka yasomeye kuri televiziyo y'igihugu uwo muhango wirahira rya faye witabiriwe n'abategarugori wabarirwa mu magana n'abaperezida benshi b'ibihugu byo muri afurika ibihugu byinshi byo muri afurika y’iburengerazuba bitegetswe n'uducupa twa gisirikare turimo kugerageza kurwanya intagondwa zigendera ku mahamakaze yitirira idini rya isilamu senegari yugarijwe n'ingorane nyinshi zirimo nk'ubushomeri mu rubyiruko ikibazo cy'ikiguzi cy'imibereho hamwe na ruswa ubwo yarahiraga perezida Faye w'imyaka mirongo ine n'ine ya gisatis imbere y'imana n'imbere y'igihugu cya senegali ndahiriye ko nzasohoza mu budahemuka inshingano za perezida wa repubulika ya senegali gukurikiza mu budahemuka ibiteganywa n'itegeko n'amategeko no gutanga ntizigamye ubasha bwanje mu kurinda inzego ziteganywa n'itegeko shinga ubusugire bw'igihugu ubwigenge bw'igihugu no gukora ibishoboka byose bwiuguogukoisbokaosuuu peezidawaawasenea ku abona ubwigenge kubufaransa96utgei senegali kirangwa kirangwamoikize ndetse na demokarasi ifite imbaraga nyinshi kurushaho ambasaderi vincent karega yagaragaje impamvu yasunikiye ndayishimiye kwihutira kunywanya na kiseke de ambasaderi veza kariga wahagarariye u rwanda muri repubulika y'idemokarasi ya kongo no mu bindi bihugu yatangaje ko ubufatanye bwa perezida Felix na evariste ndayishimiye Burundi bavuga ko bazaharanira gukora ubutegetsi bw'u rwanda bwubakiye ku myumvire ishingiye ku bwoko ndetse ngo kuri bo demokarasi ishingiye ku bwinshi bw'ibitekerezo ntibayikozwa. ambasaderi veza kariga yavuye ku butaka bwa repubulika ya demokarasi ya mirongo itatu n'imwe ukwakira umwaka wa bibiri na makumyabiri na kabiri nyuma y'icyemezo cyafashwe n'ubutegetsi bw'iki gihugu kubera umubano wari umeze nabi hagati y'ibihugu byombi uyu mugabo usanzwe ari inararibonye muri politiki y'akarere yabwiye arabi ko impamvu nyamukuru yatumye perezida felix na Ndayishimiye w’u Burundi banywana bagahuza umugambi wo gushaka guhirika ubutegetsi mu rwanda bifite umuzi mu myumvire yimakazamoko yagize ati ya myumvire ishimikiye ku bwoko gisobanura bafite cy'umututsi n'intekerezo zagiye zikwirakwizwa muri aka karere zivuga ngo abahima n'abatutsi bafite umugambi wo kuzashinga ubwami bwabo ari mu burundi ari muri kongo mbese iki gice cy'uburasirazuba ni ibintu bikoreshwa bidafite ishingiro ni ibintu bihahamura none se hari ibyo ubona ko byatangiye kuvugwa na mbere ya mirongo icyenda igihe museveni yari mu ntambara zo kubohora uganda bavuga ko intego ari ukuzana ubwami bw'abahima niba ariko yari intego habuze iki ngo ishyirwe mu bikorwa mu yavugwagwa na n'ubu mu bikorwa ntibumva ko mu rwanda haba demokarasi ambasaderi karega yavuze ko abayobozi b'u burundi na kongo bashyize imbere imyumvire igamije gutandukanya abanyarwanda bakumva ko abahuta abatutsi n'abatwa ari bo bwoko budateze kuzigera bushyira hamwe nk'uko byakwirakwijwe na repubulika ya mbere n'iya kabiri mu rwanda yashimangiye ko kuri bo demokarasi ari ubwishyu bw'ibitekerezo bishingiye ku moko ako ibitekerezo bitanzwe n'abantu bimiye mu myumvire yabo bumva ko perezida kagame ari umututsi bo demokarasi ntabwo babyumva ko ari ubwishyu buhuriye ku bitekerezo bo babyumva ko ari ubwishyu buhuje ubwoko ku buryo ku bwabo ntibemera ko demokarasi yaba mu rwanda noneho perezida akaba umututsi gisekeje rero kuri bo bavuga ngo barashaka kubohora abanyarwanda ngo mpamvi ariko njyewe mvuye muri congo n'abajya i burundi barabibona kandi barahazi yahamije ko urebye mu buryo bwose bushoboka bw'imibereho haba mu bukungu ku muntu ku giti cye umunyarwanda n'umunyekongo bahuriye ari imihanda ari amavuriro ari amashuri ari umutekano w'umuntu nibye muri aka karere ari mu burundi ari na congo n'u rwanda aho wavuga ngo abaturage barabifite kurusha ahandi ni he ati none se bo bananiwe kubyibohora umutekano muke bagira amazi meza atagera ku baturage amashanyarazi make imihanda amashuri menshi yasenyutse n'ibindi byinshi za ruswa noneho akaba ari bo bagiye kubizana mu rwanda abamunzwe n'ingengabitekerezo bakiranwa yombi ambasaderi karega yanakomoshe kubarwa kubarwanya urwanda bakoreye kuba inama mu burundi no muri mu mubihe bitandukanye avuga bahuje imyumvire n'abayobozioiuusfieimmurimanifesito ya parimetari barusesa bagena ari fdrr ntao batandukaniye bitekerezo biranabagora kwiyita batavuga no n'ubutegetsi kuko nibavuga ngo turarwanya politiki y'uburezi cyangwa ibintu binibi mu mikoreshereze y'umutungo iyo ugiye mu kutavuga rumwe n'ubutegetsi ubundi ugaragaza ibitagenda mu miyoborere y'abari ku ngoma ubundi ukagaragaza kuko uzabikosora byamije ko nta kintu kigaragara bagaragaza yagaragaje ko nta kintu banenga ubuyobozi bw'u rwanda ahubwo barashaka ko igihe ubwoko bumwe buriho bugomba gukora ibishoboka ubundi bukazimangana yagaragaje ko bavumye muri repubulika ya mbere n'iya kabiri mu rwanda umunyamategeko meteri bayingana Jean jeanvie yagaragaje ko bamwe mu bayoboye uburundi bavue ingengabitekerezo genocide mu rwanda mu bihe bya kera ari nayo yabasunikiye kujya muri Republika ya demokrasi ya congo bakajya ku ruhande rw'abashyize imbere ingengabitekerezo genocide ati uburundi rero ni umusaruro ingeabitekerezo yo mu rwanda yo mu mugih cya kabiri ntabwo aribanga bamwe mu bayobora Burundi iki gihe ntiriwe mvuga amazina bari munzi muri republika ya kabiri ndetse harimo n'igice cyo muri republika ya mbere icyo gihe rero ni ukuvuga ngo ni nk'aho ingengo abitekereza jenoside yari muri republika ya mbere ya kabiri ivangura ryari muri izo republika bo bafashe kuri ya masomo baza kuyimukana